cyakabiri naho bibonekeye igihe kigomba guhita bitakosowe ni gihe kibi. I want kugira ngo Minister wa Commerce justified for me mbyumve kuko sibyumva. Bisobanurira umbwire icyo gihe kiraho mwagiye mu nama na Prime Minister mwagize mute ni ibiki? Mugiye mu nama muvuga iki? Murakoze kuba Perezida wa Repubulika nyuma yo kubona ko mu by'ukuri abo duha serivisi muri biriya bigo bagenda bagaragaza ibitagenda bitandukanye twabiganiriyeho ndumva bagiye gushyira nka 4 months kwa PM hanyuma twumvikana yuko tugomba kwicara Minisiteri zose zirebwa zirema icyo kibazo na RDB tugashaka uburyo justify why that time. Bari cyuvuga urasubiramo excellence ntacyo twabona dusobanura kuko twaratinze ntayo ntacyo umuntu yavuga gishobora gusatira twakoze kuko ntago bivyo ubugaragaho ya nahandi na mujye musobanura impamvu ibintu bitwara igihe bitwara icyo mpamvu ukora ni iki mpamvu bitwara igihe kirekire kubibona noneho bigatwara ikirekire kirenze kubikemura urakora iki? Atari rwa Rwanda twahoze tuvuga rufite ibibazo bigomba duhanganye nabyo icyo gihe mwe mugikura hehe mugomba gutwara ibibazo bidakemuka wicaye hano mwese niko bimwe bishinzwe yera mu byicaro reka mbanze nshime nabanza gushima kuko ni inshuro zirenze imwe yenyura mu biro bigiye binyuranye hari birusangamo intebe umuntu agira ahantu kandi kazamuka cyangwa ikamanuka bitewe n'icyo ashaka ndabashimiranya kwa Perezida wa Repubulika ko mu bubasha bwanyu buhabwa n'itegeko nshinga mu minsi ishize hari icyo mwakoze intebe yangira zamuka ndabashimiye nareka kubizirikana rwose mwarakoze cyane ndashimye kandi hari nabandi b'impanga yanjye kuri rwa rupapuro nabyo turabishimira hari ababyumvise nyuma tuza guhura barambwira bati umwe yaratubwiye ngo kanaka abaye deje warabiye undi ngo aramureba aramwitegereza aramubwira ngo kutajya kunywa itabi muri aka kanya urikuye undi ngo aramubwira ati reba yero pepa nuko byagenze turashima rero nakuwa Perezida wa Repubulika muri iki kiganiro tugiye kwibanda ku birimo gukorwa kugira ngo igihugu kirusheho gutera imbere turi kumwe n'abo mwashinze ubukungu minekofine bombi turi kumwe na Minisitiri w'ubuhinzi uruze kugira icyo atubwira ku bijyanye n'umutekano w'abo dusaba guteza imbere ubwo bukungu umutekano w'ibiribwa turi kumwe kandi na Minisitiri w'ubuzima umuntu yasuherewe ntiyajya mu kazi aribuze kutubwira ibirimo gukorwa tukaba turi kumwe na babandi mwabajije ngo ko igihugu kirimo gutanga amahirwe rubyiruko mwiteguye kuyafata no kuyabyaza umusaruro mute ndetse na rwiyemezamirimo w'umugore nawe aribuze kudufasha kuduha ubuhamya mu gutangira rero iki kiganiro ndahera kuri Minisitiri w'imari n'igenamigambi ibyinshi twabyumvise Minisitiri w'intebe amaze kubigarukaho uko igihugu gihagaze nyakwa Perezida wa Repubulika nabyo yabitubwiye kandi aratubwira ngo aha ni iwacu tuhakorere nk'abari iwacu ariko mu kuganira tubwiza nyukuri nyakuwa Minisitiri rero twabyumvise koko u Rwanda rwaciye muri Covid nk'abandi bose u Rwanda rurimo gutera imbere kuko tumaze kubibona mu gihe hirya no hino tubona amayira y'ubucuruzi agenda yibasirwa tukabona n'ibihugu byajyaga bifasha nabyo bifite ibibazo byabyo ariko tugakomeza kumva u Rwanda rutangarirwa atari abanyarwanda gusa ahubwo n'abanyamahanga baruvuga nka kimwe mu bihugu bifite iterambere ryihuta mwifashije rero ibindi bimenyetso nyakwa Minisitiri w'intebe batavuzeho turagira ngo mudufashe kumva ibanga mukoresha ariko munadufashe kumva za nkunganire mutanga aho muzikura se muzakomeza kuzitanga ko twanabonye bamwe bavuga ko ahari hari n'ibirarane birimo murakoze
murakoze nagira ngo ntangire vuga ko ubukungu bw'igihugu cyacu uhagaze neza kandi mu gihe isi ihanganye n'ibibazo byinshi mu rwego rw'ubukungu ndetse ibibazo usanga ari uruhurirane haba ibisigisigi by'ingaruka za COVID-19 haba intambara n'amakimbirane hirya no hino ku isi haba ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere haba ndetse n'ingaruka z'ibyo ngibyo cyane cyane zagaragaye mu kuzamuka kw'ibiciro ku isi natwe bikatugeraho ndetse n'ikibazo kizamuka by'imyenda mu bihugu byinshi ndetse n'izamuka ry'ibiciro by'inguzanyo ku isi amafaranga akahenda kurushaho bikaremerera ibihugu ibyo byose rero ni inzitizi rusange ibihugu bihuriyeho ariko n'ubwo byose biriho nayo ntangiye kuvuga ko ubukungu bwacu bwifashe neza mu kibazo cyawe rero uti u Rwanda rubigenza rute ndumva nabikora nko mu bice bibiri igice cya mbere nuko u Rwanda rwari ruhagaze mbere y'icyorezo icyorezo cyadusanze twiteguye dute guhangana n'icyari cyose cyaturuka hanze kikabongamira ubukungu bwacu igice cya kabiri ni igenamigambi ni ingamba zifatwa guhangana n'ikibazo giteye mu buryo bwaho kanya ariko no mu gihe kirekire ngarutse rero uburyo twari twiteguye nk'uko twese twayibonye mbere y'uko ikibazo kiza ubukungu bw'u Rwanda bwari buhagaze neza muribuka ko mu mushyano nk'uyu nguyu wa 2019 twari ku muvuduko w'ubukungu buzamuka ku gipimo kirenga 10% ndetse intero icyo gihavuga ngo uyu muvuduko wa double digit ukomeze dute ameza make aciyeho covid biraje idusubiza inyuma ariko nanone dufata ingamba zihamye icyo navuga rero nuko icyorezo cyasanze dufite ubukungu buhagaze neza dufite igipimo cy'umwenda kiri hasi ku buryo twari dufite ubw'inyagamburiro mu gushaka andi mafaranga kugira ngo tuhangane n'ibyari bikeneye byose bijyanye n'icyorezo ikindi nuko urwego rw'ubuzima haraho rwari rugeze rwiyubaka ku buryo none kurukoresha mu byo guhangana n'icyorezo nabyo byoroshye ndetse nakwibutsa ko mu rwego rw'ibyorezo biturutse hanze urwego rw'ubuzima n'izindi nzego byari byaranyuze mu bihe nk'ibyo ngibyo kwitegura icyorezo muri nk'ibyo bya Ebola byagiye biba mu bihugu duturanye urwego rwacu kwitegura twagira amahirwe ntibitugere ariko ubushobozi bwagiye bwubakwa mu rwego rwo kwitegura gufata ingamba zihuse mu gukumira ibyorezo ikindi ni imiyoborere ikirozo cyasanze dufite inzego zubatse zikorana ndetse harimo hari n'imikoranire hagati y'inzego n'abaturage ku buryo ubutumwa busobanura imiterere y'icyorezo uburyo kwirinda byaroroshye ikindi navuga ni uburyo ufata ibyemezo no gukurikirana kushya mu bikorwa cyane cyane ingamba zagiye zifatwa mu rwego rwo kwirinda ko covid yakwihuta ikadutwara abantu n'ibindi byose byakozwe byari bifite icyo byubakiraho ikindi narangizaho ni ubufatanye twari dufite n'imiryango mpuzamahanga n'ibihugu by'inshuti ku buryo nanone haba ubufatanye mu rwego rwo gushakisha ibisubizo yaba ari inkingo yaba ari ibindi bikoresho ndetse n'amafaranga yo kugira ngo twifashishe mu byari bikeneye byihutirwa icyiciro cya kabiri nanavuzeho ni igenamigambi n'ingamba zifatwa nk'uko twayibonye twafashe ingamba zihuriyeho zireba kurwanya icyorezo nyirizina mu rwego rw'ubuzima ariko zinareba gufasha abaturage bagizweho ingaruka mu rwego rw'imibereho ndetse no gufasha urwego rw'abikorera
bari bagizeho ingorane zikomeye kurusha abandi umva twese twagize ikibazo ariko nk'amahoteli abari mu bwikorezi bagize ibibazo by'umwihariko hahise haboneka ikigega kibafasha ariko izo ngamba ntabwo zagarukiye kuzimya umuriro kucyamura ibyaho kanya hari hakubiyemo n'ingamba zifasha kubaka ubushobozi.